Shalom, Kristu Yezu akuzwe. Turi ku wa mbere tariki ya 30 kwezi kwa 11 2020. Turahimbaza mutagatifu Andrea intumwa ya Nyagasani Yezu. Amasomo matagatifu aratwereka ko twagiriwe ubuntu ariko ubwo buntu twagiriwe ntidukwiye kubwihererana. Ikiza wamenye ntikikakugarukireho. Isomo rya mbere turarisanga mu ibaruwa Paulo Mutafi yandikiye Abanyaroma umutwe wa 10 umurongo wa 9 kugeza ku wa 18. Niba wamamarisha umunwa wawe ko Kristo ari Nyagasani kandi ukemera mu mutima wawe ko Imana yamuzuye mu bapfuye uzarokorwa. Bavandimwe, n'ibyishimo bikomeye kumenya Kristo, ariko ibyo byishimo bisendera iyo umwamamaje. Yezu ni muzima, nimubimenye, mubimenyeshe bose, Kristo niwe Nyagasani. Mutima wanjye byumve, wishime, ubyemere kandi ubyamamaze. Yezu yarazutse, ibimenyetso birahari. Ubuzima muri we bwagusesekayeho nanjye bwangezeho ndetse bugera ku isi yose. Izuka rye n'imbaraga z'abamwemera. Nuko rero umuntu yemera n'umutima bikamuha ubutungane, yakwamamarisha umunwa bikamuha uburokorwe. Kuko ibyanditswe bivuga ngo umwemera wese hazakorwa n'isoni. Nibyo twese turabihamya, Nyagasani twaramubonye, ineza ye yaraduherekeje. Hari igihe wenda twabonaga byacitse, ariko muri byacitse akuramo ubuzima. Hari igihe wumva kuri wenyine ubona izuba rya Nyagasani rirarashe. Hari igihe wumvaga wihebye ariko ubona ikiganza cye, koko ukuboko kwe ni kujya kukurekura. Umwizera wese ntakurwa n'isoni. Nubwo waba utegereje igihe kinini ko gutabara, uramenye ntushidikanye, ntuge kureye, kuko igihe cye kizagera kandi ni wuzi igihe gikwiriye. Paulo Mutagatifu rero ati ntatandukaniro riri hagati y'Umuyahudi n'Umugereki, Nyagasani n'umwe kuri bose. Twese turanganya amahirwe, twese twaratowe, kandi abari kure bigiye hafi, maze ibyiza by'Imana bigaragara ko bishobora guhabwa buri wese ushobora kubyakira. Kandi koko ngo akungahaza abamwamamaza, kuko umuntu wese uzambaza izina rye azarokorwa. Bavandimwe, hari abantu benshi bataramenya iri zina rya Yezu. Hari abantu benshi bakiri mu mwijima. Niyo mpamvu udafite uburenganzira bwo guceceka ibyiza Yezu yakugiriye. Bakwambaza bate rero uwo bataremera?
bakwemera bate se uwo batarumva, bamwumva bate se niba ntawamwamamaje, bamwamamaza bate niba batatumwe? Nkuko byanditswe ngo mbega ngo biraba byiza ibirenge by'abogeza inkuru nziza. Bityo ukwemera gushingira ku nyigisho, inyigisho nayo ku ijambo ry'Imana. Ibirenge by'intumwa nibisimbuke nibijyane Yesu. Muvandimwe, ntihakagira umuntu muhura ngo mutandukane utamubwiye Yesu. Ntihakagira ugusura ngo atahe utamubwiye Yesu. Ntihagire ubusura ngo uviwe utamubwiye Yesu. Ntibukire cyangwa ngo buke utifuje ko inkuru nziza igera ku isi yose. Byaba bibabaje waramenye Yesu ugapfundikira urukundo rwe muri wowe. Erega ntibinashoboka, ibyiza birigaragaza. Ngaho rero tinyuka. Kenshi tugira ubwoba mu kwamamaza inkuru nziza, nyamara iyo tutavuga Yesu hari igihe dushobora kuvuga ibidafite akamaro. Nyagasani rero aduha imbaraga kugira ngo ukwemera kwacu gushinga imizi, kandi twifuze ko uko kwemera tugusangira n'abadukikije n'abo duhura bose mu nzira y'ubuzima. Ukwemera kwacu kandi twirinde ko twiyamamaza twebwe ubwacu. Nigeze kujya kwigisha ahantu njyanane n'abandi bantu bagombaga kwigisha nanjye nyuma yabo nkigisha, ariko kimwe mu bintu byantangaje kandi byanambabaje nuko umwanya bamaze bivuga waruse uwo bakoresheje bavuga Yesu. Hari gihe rero twishyira imbere tukibagirwa uwo twagombaga kwamamaza, ugasanga ahubwo ni twebwe twivuga ibigwi. Nyagasani duhe kuzimira, duhe guca bugufi, maze wowe ugaragare nk'uko Yohani yabivuze. Reka nanjye mbaze, mbese ntibumvise? Barumvise, ahubwo ndetse ngo ijwi ryabo rigera ku mpera z'isi. Bavandimwe, niba Mutagatifu Andreya tuzirikana uyu munsi yarabaye intumwa ya Yesu, ijambo ry'Imana rikakugeraho uyu munsi ukaba uhamya ko Kristo ari nyagasani, hari abandi benshi bategereje ko nawe ubabera intumwa kugira ngo bahumuke. Icyampa ngo ntutindiganye kujya kuvuga ibyo byiza. Turazirikana kandi Zaburi ya 19. Naho Ivanjili ya Matayo umutwe wa 4 umurongo wa 18 kugeza kuri 22 ngo nuko igihe Yesu yagendaga ku nkombe y'inyanja ya Galileya, abona abavandimwe babiri Simoni bita Petero na Andreya murumuna we bariho baroha inshundura mu nyanja kuko bari abarobyi. Bavandimwe, Yesu Kristo ntatinya guhamagara abavandimwe. Hari igihe Imana ihamagara ugasanga turayiha impamvu zishoboka n'izidashoboka. Urabona nyagasani abavandimwe ntago waduhamagarira icyarimwe. Urabona nyagasani umuryango wacu warashize. Urabona nyagasani dufite ibibazo byinshi tugomba gukemura, ariko nutegereza kurangiza ibibazo byose ngo ukurikire Kristo ntabwo uzigera umukurikira, kuko ibibazo by'ubuzima ntibirangira gusa habaho gufata icyemezo. Yesu rero ntatinya guhamagara abavandimwe babiri Simoni Petero na Andreya murumuna we. Nuko bareka byose. Muvandimwe, nawe ntugasige inyuma mu kwemera abo muva indimwe. Ntugatinye kubamamazamo inkuru nziza. Nawe kandi muvandimwe, ntukigire nyina ndakuzi ngo bikubuze kwakira ubutumwa bwo muva indimwe umuhinyura. Imana inyura kuri abo bose ikatugeraho. Abavandimwe kandi barabarobyi. Aho uri hose Yesu yahanyura, yahagusanga akaguhamagara mu izina ryawe. Uyu munsi niwumva ijwi rye ntunangira umutima. Mu buzima bwa buri munsi ijwi ry'Imana riravuga.
gusa kubera urusaku tubamo, kubera ko umutima wacu utamukinguriye ntabwo twumva. Nyamara muvandimwe, niwumva iryo jwi, ibyishimo bizasendera umutima wawe. Yesu arababwira ati, nimunkurikire nzabagira abarobyi b'abantu. Yesu iyo uhuye nawe aguha ubutumwa bushya, ahindura amateka yawe, ashobora kukuvana mu byo wari urimo. Ese urumva witeguye kureka byose ukemera icyo Yesu akubwiye, ukabyemera nta mananiza? Kuko aba bavandimwe ngo ako kanya basize aho ngaho inshundura zabo baramukurikira. Muvandimwe, hari igihe utanga impamvu ukazitondekanya z'uko utaritegura gukurikira Yesu. Wenda urubatse, ariko iyo Yesu aje kukureba umubwira impamvu zishoboka n'izidashoboka zituma urugo rwawe rutamukurikira. Iyo uri umucuruzi, umwereka impamvu zituma utarabona umwanya wo kumukurikira. Iyo uri urubyiruko, umwereka ko hari ibibazo byinshi ugomba gukemura mbere yo kumukurikira. Aho uri hose mu mateka yawe, reba impamvu wagiye uha Yesu zimukumira, maze uyu munsi uzirekure, umwemerere akujyana aho ashaka. Yesu kandi ngo yigiye imbere abona abandi bavandimwe babiri, Yakobo mwene Zebedeyi na murumuna we Yohani, nabo bari mu bwato hamwe na se basana inshundura zabo. Yesu arabahamagara arababwira ati, namwe nimunkurikire. Koko mu murima wa Yesu ntiwahakora wenyine. Ntabwo Simoni Petero na Andreya Yesu yabahamagaye bonyine, yahamagaye n'abandi kugira ngo bafatanye kwamamaza inkuru nziza. Nawe jya wemera gufatanya n'abandi. Ni ukuri ntushobora kwamamaza ingoma y'Imana uri nyamwigendaho. Mureke dukingure imitima Nyagasana yituremo, kandi dukingure n'imitima dufatanye n'abavandimwe, kuko Nyagasani yaduhamagaye turi umuryango kugira ngo tugende duhamye ko turi bene Imana. Kandi ngo nibatubona twunze ubumwe, nabyo bizaba impamvu yo kwemeza abatubona. Ako kanya rero nabo basiga byose, basiga ubwato, ariko basiga n'umubyeyi wabo. Bavandimwe, hari abantu bijya bigora gusiga ababyeyi, gusiga abavandimwe, gusiga ibyo batunze. Mureke dusabe Yesu atubere imbaraga, kandi tumwemerere aturutire byose. Akwiyereke, urumuri rwe rukurasireho, kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho. Ni urukundo.